Yesu ashimwe torero ry'Imana itugeze mu mwanya mwiza aho kuganira ku ijambo ry'Imana ayo ni umwanya ukomeye kandi ni umwanya dukunda ni umwanya w'ingirakamaro ijambo ry'Imana ni ngombwa kumva icyo Imana ivuga ni byiza kuko Imana dusengera avuga Imana dusenga irumva Imana dusenga ishaka kubana natwe igihe cyose gusabana n'Imana kuba mu bumwe n'Imana ubundi iyo umuntu ari inshuti muravugana muraganira ntabwo wavuga ko umuntu mumwuzura cyangwa se mukundana ariko mutajya muvugana kimwe mu biranga imibanire myiza ni umukuvugana kuvugana ukumva icyo inshuti ikubwira ukagutega amatwi nawe ukavuga mbese mugasabana mukamenyana ukumva icyo inshuti ukeneyeho cyangwa se ikakubaza icyo yakumarira ubwo ni bwo bumwe nyakuri Imana yacu rero ni inshuti nziza ishaka ko itwumva ikamenya ibyo twifuza kandi ikabidukorera kandi natwe tukamenya ikidutekerezaho urumva ni ibintu bisobetse ukuntu ubwo ndashaka gusobanura uburyo kubwira Imana yacu ibyacu ari byiza ikindi no kumva nayo ibyo tubwira uburyo ari ingirakamaro ubwo rero niyo mpamvu ijambo ry'Imana ari ngombwa kuko ni bwo Imana itubwira ni mu ijambo ry'Imana niho Imana itubwira cyane ko natwe tuba twavuze kandi tuyibwira Imana ishimwe rero ko iduha ubwo buryo bwiza bwo kuvugana nayo iby'igiciro n'ibyo kubahwa n'ibyo gukundwa kuko ntabwo wavuga ngo njye nkunda Imana ndi umuntu w'Imana utumva ikikubwira ngo nawe uyibwire ni ibintu rero tugomba kujya dutekerezaho cyane tukabiha agaciro kuvugana n'Imana kuganira n'Imana gusabana n'Imana ibyo byo guha agaciro uyu munsi rero nahawe ijambo ry'Imana ntabwo turi butinde tugiye kuganiraho mu kanya gato ariko reka tubanze dusenge Mana turagushimye kuko umwanya mwiza utugejejemo uyu ni umwanya w'igiciro ni umwanya w'ingirakamaro umwanya wo kumva ijambo ryawe ni umwanya twubaha ni umwanya utwungura kuko ijambo ryawe riratwungura ijambo ryawe rituma twunguka byinshi riduteza indi ntambwe y'ubuzima ijambo ryawe turarikunda ijambo ryawe ririmo impuguro ijambo ryawe riratwigisha byinshi Mana turagushima ko uduha uburyo bwiza bwo kuryumva ukaduha uburyo bwiza bwo kuritega amatwi ukaduha umwuka wera akadusobanurira kubera ko twe ubwacu ntabwo twagusobanurira muri Imana ngo tubishobore ariko shimwa mwami ko waduhaye umwuka wera wo kudusobanurira wo kutwigisha wo kutuyobora kugira ngo tubashe kugendana nawe turagushimira rero mwami ko udukunda urukundo rwinshi kuko kutugaburira ijambo ryawe no kudukunda no kutwitayeho natwe mwami tubiha agaciro ndagushima rero ko unkoranije Imana nk'igikoresho kugira ngo njye nganiye nawe neza ata ku ijambo ryawe njyewe nciye bugufi Mana ntaba ari njyewe aho izina ryawe ryo rishyirwa hejuru reka bari wowe uvuga Mana njyewe mbi igikoresho njyewe nshishwe bugufi hagaragara icyubahiro cyawe cyonyine Mana ari wowe uganza kandi utegeke ni ukuri Mana ubwiza bwawe bwuzura aha ngaha mwuka wera asobanure byose bisabye mu izina rya Yesu amen ijambo ry'Imana rero uyu munsi turarisoma avuga ko ari nk'aba mbere igice ni cya cyenda turahera ku murongo wa 19 tugende tugere ku murongo wa 20
makumyabiri n'irindwi Abakorinto ba mbere igice cya cyenda aduhere ku murongo wa cumi n'icyenda. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Pawulo yifatanya n'abantu batari bamwe ngo abone uko abakiza. Nubwo kuri bose ndi umudendezo, nihinduye imbata ya bose kugira ngo ndusheho kunguka benshi. Ku Bayuda nabaye nk'Umuyuda kugira ngo nunguke Abayuda. No kubatwarwa n'amategeko nabaye nk'utwarwa n'amategeko, nubwo ku bwanjye ntatwarwa nayo kugira ngo nunguke abatwarwa n'amategeko. Ku badafite amategeko nabaye nk'udafite amategeko kugira ngo nunguke abadafite amategeko, ariko ku Mana sindi udafite amategeko, ahubwo ntwarwa n'amategeko ya Kristo. Ku badakomeye nabaye nk'udakomeye kugira ngo nunguke abadakomeye. Kuri bose nabaye byose kugira ngo mu buryo bwose nkize bamwe. Kandi ibyo byose mbikora kubw'ubutumwa ngo mfatanye n'abandi muri bwo. Ntimuzi yuko mu birori abasiganwa biruka bose, ariko ugororerwa akaba umwe? Namwe aba ariko mwiruka kugira ngo mugororerwe. Umuntu wese urushanwa yirinda muri byose, abandi bagenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika, naho twebwe tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe iritangirika. Nuko nanjye ndiruka, ariko si nk'utazi aho njya. Nkubitana ibipfunsi, ariko si nk'uhusha, ahubwo mbabaza umubiri wanjye nkukoza uburetwa, ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi, nanjye ubwanjye ntaboneka ko ntemewe. Twakira ijambo ry'Imana. Uyu ni umugaragu w'Imana Pawulo ari mu murimo w'Imana nk'uko yahamagawe. Pawulo yakoze umurimo w'Imana cyane, kandi awukora mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Pawulo yari afite ishyaka ry'Imana rikomeye. Murabizi ko mbere yarwanyaga abakristo, yarwanyaga abayobotse inzira ya Kristo, kandi akabikora azi ko ari mu kuri, kuko yumvaga ko nta bindi bintu bigomba kuvangira ukwizera kwe. Ubwo yizeraga mu Imana, yumvaga ko agomba gukora ibishoboka byose akayirwanirira, akumva ko nta bindi bintu bishobora kwivanga muri iyo nzira. Noneho rero Yesu aje, abantu bamuyobotse batangiye kumukorera, batangiye kumuvugira. Pawulo icyo gihe yitwaga Sawuli, aravuga ati sinshobora kubyemera. Mu myizerere yanjye, mu ishyaka mfitiye Imana, ndumva ntashaka abandi bantu baza kuvuga ibindi. Ntabwo nshaka kumva bavuga ibindi, ntabwo nshaka kumva bavuga Yesu ko ari Imana, abavuga ko abantu bagomba kumwakira bakamuyoboka bakihana ibyaha bakamukorera. Oya, aho sinshaka kumva. Yari afite ishyaka mu by'ukuri, ariko ritari iby'ukuri. Ariko Imana ni nziza. Noneho Imana yitegereza ishyaka afite ryo kurwana no gushaka kwica abakristo. Yumvaga yabamaraho, yumvaga abakristo yabamaraho, yumvaga yabica. Yari afite iryo shyaka, akaba yaka inzandiko akazimuha, akagenda akica abakristo, agahagarikira ababica. Stefano bamutera amabuye, yari ahari rwose, yari abihagarikiye, kandi yumvaga ari proud, yumvaga bimunejeje. Nuko yari ameze Sawuli. Ariko Imana ni nziza, Imana ni nziza. Ngo agiye i Damasiko arashanye cyane, avuga ati i Damasiko naho birahageze,
ati ndagisha aragenda ariko mu nzira yesaramu bonekera mena aravuga ati iyo shaka ufite nzabyaza ubusaruro imana ishimwe imana igireye ishaka ufite ikaribyaza umusaruro imana yereye ishaka riri muri Sawuli aravuga ati iri shaka nzabyaza umusaruro iramuhindura imana igihindura abantu ikabakura mu byo bari barimo ikabashyira mu nzira y'ukuri ikabibyaza umusaruro imana yafashe Sawuli imuhindura Pawulo ibibyaza umusaruro yamubonekera ajya mu nzira y'i Damasiko Yesu inzu nkuru murazizi cyane ubu Yesu yamubonekeye Sawuli Sawuli ndenganyiriza iki Imana ishimwe mucyo udahangara kuguhita mu maso yahise ahinduka inkumyi kuhita hasi bamya ati mwami uri nde ni Yesu urenganya iramuhindura iramuhindura Imana ishimwe za mbaraga yari afite zo kurenganya abakristo zo kubatoteza ageze mu murimo w'Imana amaze kwakira Yesu amaze kubona umucyo amaze kubirwa n'umucyo za mbaraga zikuba kenshi arakora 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 akora umurimo w'Imana arabyitangira kuko yaraza aho Imana imukuye iyo uzirikanye ahantu Imana igukuye ukazirikana ibyo ugukuyeho ukareba ahantu ikugereje uyikorera wivuye inyuma bene data tugomba gukorera Imana twivuye inyuma tugomba guhamya Imana kubera ko hari aho yadukuye hari n'aho itugejeje ntabwo ari ibintu byo kwihangishaho nta n'ibyo nta n'ubwo ari nuko tuzi ibyo Imana yakoze mu buzima bwacu tuzi aho yadukuye tuzi naho itugejeje niyo mpamvu tugomba kuyikorera Pawulo yari afite uburyo bwiza bwo gukorera Imana Pawulo kandi yari afite ubwenge Pawulo kandi yari yuzuye umwuka w'Imana wamwishuriraga ibyo gukora n'uburyo abikoramo Pawulo yari afite impuguro nyinshi cyane hari n'izo tugenderaho mu gihe cya none ibintu Pawulo yakoze ni intashyikirwa aha ngaha ari gusobanura strategi yakoreshaga mu butumwa bwiza mu bantu batandukanye Pawulo yakoze umurimo w'Imana mu bantu batandukanye kugira ngo abagarure Kristo yamamazaga Kristo niwe yavugaga Pawulo nta bundi butumwa bwiza bundi yavugaga Kristo wabambwe yavugaga Yesu Kristo wapfiriye abantu yamamazaga Yesu ntakindi yavugaga oya yanamazaga Yesu akabwira abantu kwihana akabereka inzira y'agakiza akabereka uburyo agakiza kabonetse kakabonerwa muri Yesu Kristo akabwira abantu ko nta rindi zina bahawe munsi y'ijuru ryo gukirizwamo uretse izina rya Yesu akereka abantu ko Yesu ari we nzira n'ukuri n'ubugingo ko nta uzajya kwa data atamujyanye ibyo akabihamya Imana idufashe Imana idusobanurire Pawulo ahamya Yesu aha rero yari afite strategi zo kuvuga ubutumwa bwiza kandi akitegereza ahantu agiye kuvuga ubutumwa bwiza akagenda akabanza akamera nkabo akiyoroshya mu Bayuda akaba Umuyuda mu batwarwa n'amategeko akaba ntutwarwa n'amategeko mu badatwarwa n'amategeko akaba kudatwarwa nayo Imana idusobanurire akagenda yaciye bugufi yigeze no kujya ahantu bareba ibicaniro bari gusenga ibigirwamana aragenda asanga bari kubisenga barabyubakiye ariko bari batse n'ikindi gicaniro cyanditse ngo iki ni icy'Imana itamenkwa mbitazwi aragenda bajyamo aca bugufi ntiyagenda batuka ntiyagenda cyaha ntiyagenda atokesha ntabwo yagiye atokesha oya yaragiye arabanza yicarana nabo amenya ibyo barimo abatega amatwi
akanababaza ibyo muhimo ni ibiki ese bikora gute ese mubona bimeze bite baratangira baramusobanurira ngo baza kugera noneho bagenda gusobanura ibyo bintu basenga ibyo bicanira ibyo bubatse baza kugingira ku gicaniro ngo cy'Imana itazwi itamenywa aravuga ati aha rero noneho mugeze ku gicaniro cy'Imana itamenywa itazwi aha rero nanjye nguha ijambo mumijambo yasobanurire iyo mutazi iyo muvuga ngo ntabwo muhizi ngo ni aha rero niho nanjye ngiye kubabwira yarazubwiye cyane yarabanje arabareka baramusobanurira barisobanura uzajya kubwiriza abantu ahanini kubantu ndabatega amatwi wumve ibibazo byabo ubuzima babayeho ubatega amatwi ntukagenda ucyaha utuka utogesha kenshi kujya ntabwo ari byiza Pawulo yari azi ubwenge cyane kandi ari kutwigisha nuko yagendaga yifatanya n'abantu kugira ngo abone uko abigisha ubutumwa bwiza biba byiza guca bugufi ijambo ry'Imana ko ritubwira guca bugufi kugira ngo ubashe kubwiriza ubutumwa bwiza kumva abantu kugira ngo nawe noneho baze kukumva n'uvuga kuko hari abantu baba bashaka kuvuga bonyine mandi bose akumva yabacecekesha ceceke babwire mwebwe ntacyo muzi muri abaswa oya uba wabyishe reka abantu bisobanure nabo bavuga ibibarimo reka babisore ubona guhera mandi twigishe dukeneye ubwenge kuva ku Mana bwo gukorera Imana bakozi b'Imana dukeneye ubwenge bwo gukorera Imana Pawulo yari afite ubwenge cyane mu Bayuda akaba umuyuda mu banyamategeko akaba umunyamategeko Imana itugirire neza Imana idufashe kandi akagenda hose mu bakomeye akagenda nk'ukomeye yari akomeye yari yarize mu boroheje akagenda nk'uworoheje agaca bugufi nta muntu yaremereraga ari naho yabivuze ati mu by'ukuri ntabwo twigeze tubaremerera mu kuvuga ubutumwa kwacu oya ntabyo twigeze tubashyiraho biremereye ntabyo twabasabye biremereye twarihanganaga Pawulo yabahaga amahema kandi yari umukozi w'Imana utangaje ariko ntabwo yigakaga ngo avuge ngo nzatungwa no gukorera Imana kuvugira Imana bazantunga bose aho nzayagera bazajya baca bugufi bantunge bamenye ngo naje babisane byose byo bafite oya ntabwo ariko Pawulo yakoraga Pawulo yari azi gusonza akihangana yabivuza atunga ubushobozi byose na Kristo nzi ibisaga nzi kubaho mu bintu byinshi bisaze nzi no kubaho mu bikeya Pawulo yaratangaje Pawulo wize wari ukomeye byari izeraminuje ariko aca bugufi akajyamo amahema akayagurisha kugira ngo abone imibereho kandi yari umukozi w'Imana wo mu rwego rwo hejuru ariko ntabwo yavuze ngo bazantunga hari abantu bavuga ngo twajye mu murimo w'Imana tugomba gutungwa nawo uko byamera kose bagomba kudutunga byanze bikunze bagashyiraho n'amategeko bagashyiraho igitugu bagahata abantu ibintu bigakomera bakaremerera abantu bakabasharirira bakabaka ibyabo abantu bagateseka Pawulo ntabwo ari ukuyakoraga yabwiriza mu butumwa bwiza ngo abantu bave mu byaha abantu bihane bakire Yesu bamenye gusenga babeho imibereho ya Gikristo nta bindi yabacaga nabyo yakoreraga Imana yahaye ubuntu yataragiraga ubuntu Imana idufashe cyane Imana idusobanurire ntawe yashyiraga igisitazi imbere ntawe yaremereraga oya yarazi icyo akora yarazi uburyo yahamagawe yarazi uburyo agomba kubigendamo yarazi uburyo agomba kubyitwaramo Pawulo ni icyitegererezo cy'abakorera Imana
abakozi b'Imana. Pawulo yakoreraga Imana nta zindi nyungu agamije, nta zindi ndamu ashaka. Oya, yari mu muhamagaro wo kuzana abantu kuri Kristo. Ibyo nzakora, ibyo nzamamaza Yesu, nzamuvuga, nzamuhamya, agakora ingendo akava ahangaha ajya ahandi, agaha agiye ahandi, kandi amafaranga y'ingendo akayishakamo, akagurisha amahema, akabona amafaranga yo kuzategura, yo kuzaha abasare bamwambutsa, bakamwambutsa hakurya, bakongera bakamwambutsa hakurya, akajya kuvuga ubutumwa. Pawulo nta bantu yaremereye. Ntawo ni icyitegererezo cyiza Imana idusobanurisha. Agaca bugufi akumva abantu, agaca bugufi abantu akabafata uko bari, ntawasuzuguye, atarobanura. Imana itugirire neza. Ngo kandi ibyo byose, murongo wa 23 ari kuvuga ngo kandi ibyo byose mbikora kubw'ubutumwa ngo fatanye n'abandi muri bwo. Ngo ntimuzi yuko, aha ni naho naringanije, ntimuzi yuko mu birori abasiganwa biruka bose ariko ugororerwa akaba umwe. Imana idufashe. Ngo namwe bari ko mwiruka kugira ngo ugororerwe, ni ukuvuga ngo niba bavuze bati ugiye kwirukanka kugera hari ariko harahembwa uwa mbere, abantu barirukanka ariko hari ngembwe uwa mbere wagezeyo mbere. Ngo umuntu wese urushanwa yirinda muri byose. Abantu bagenze bagenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika, naho twebwe tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe iritangirika. Aha harakomeye. Impamvu Pawulo yakoraga ibi byose gutyo n'uburyo yabikoraga neza, nta muntu aremerera, nta washyira igisitaza imbere ye, impamvu yabikoraga ni uko yarebaga imbere akahabona ikamba ritangirika azambikwa. Yarebye ibihembo azahabwa nyuma yo gukora kandi akarangiza ibyo agomba gukora. Ntabwo rero we yarebaga ibihembo by'ako kanya. Ninjyahangana ku murimo w'Imana ndahakura ibi, ninjya hariya nkakora umurimo w'Imana naho ndahakura ibi, ninjya hano naho nkavuga ubutumwa ndahakura ibi. Ntabwo ari uko Pawulo yarameze. Oya, ntabwo ari uko yarameze. Yarebaga ikamba ritangirika azambikwa. Akozi b'Imana, Imana idusobanurire gukorera Imana. Tuzi ko ingororano zitegereje ziri cya gihe kizaza, ubwo Umwami Yesu azaba ari kugororera abamukoreshe. Izo ni zo ngororano tugomba gutumbira, ibyo ni byo bihembo tugomba kureba. Ariko cyane cyane nanone tugaharanira kuzagerayo. Reka niyo gihembo gikuru. Kugerayo nicyo gihembo kiruta ibindi. Kuba muri ubwo bugingo buhoraho, kuba muri ubwo buzima, kubana n'Umwami Yesu nta ngororano irenze iyo. Kuzabana na Yesu ubuziraherezo nta ngororano irenze iyo. Ibyo rero niyo Pawulo yarebaga. Avuga ati bya hano mu isi ntabwo mbyitayeho cyane, icyo nzi cyo ni uko nzabana n'Umwami wanjye. Imana idusobanurire, Imana itugirire neza. Aravuga ati n'abarushanwa mu isi baragerageza bakirinda bagakora imyitozo kugira ngo bazarushanwe kandi batsinde, kugira ngo bahabwe ibihembo, bambikwe imidari yangirika. Ibyo ni byo yise ko bambikwa ikamba ryangirika, ni ya midari abantu bambara, ibya bikomba abantu bahabwa, ibyo bizasigara mu isi. Aravuga ati twebwe ibyo dukora ni uko tuzi neza ko tuzambikwa ikamba ritangirika. Pawulo yari yaramaze gusobanukirwa, yari yaramaze gusobanukirwa kuri ibyo yakoraga, yari abizi neza pe. Imana
tuzaga ikaba ritangirika ngo nuko nanjye ndiruka ariko si nkutazi aho njya bahera zibyo rimwe buryo hari abantu bamuhamagaro bagakorera imana bazi ibyo barimo bazi uburyo bahamagawe bazi yabahamagaye bazi kishaka hari abantu bameze batyo akabihagararamo neza n'urucanege rwaza ntabivemo n'ingorane zaza ntabirike ibibazo byaza gakomeza kuko abazi neza ko yamuhamagaye ari yo kwizerwa hari n'abandi rero batandukanye na n'ubwo bubu buryo batakurikiza nka Pawulo nk'ibyo yakoraga hari abandi babirimo atari umuhamagaro abo batukije izina ry'Imana kandi ntabwo ari byiza ariko hari n'ababihagazemo neza bantu rero ntibakabyitiranye ngo bafate abakozi b'Imana bose babahindure ni ikibazo gikomeye Satani burya nawe agira strategy akoresha Satani ni umugome iyo ashaka ko ubutumwa bwiza nyine butagera ahantu hose aca abantu intege Satani ni uwo guca abantu intege Satani agashaka kwereka isi yose ko nta mukozi w'Imana ukibaho ko nta muntu uvuga ubutumwa by'ukuri Satani ni umugome ariko ayo majwi tugenda tuyacara mu izina rya Yesu abakozi b'Imana bariho abakozi b'Imana bariho abari umuhamagaro bariho abafite Pawulo w'icyitegererezo bariho abagabo ubutumwa bwiza barahari abataremerera abandi muri uyu murimo barahari bawukora bazi ko bazambikwa ikamba ritangirika bo barahari Imana idufashe cyane barahari Imana itugirire neza turi mu irushanwa bene data Pawulo yaraza aho ajya yarabatumye nanjye ndiruka ariko mu by'ukuri ndakora n'imbaraga nyinshi ariko mu by'ukuri icyo nkora ndakizi aho njya ndahazi ndasa nk'urwana ndarwana ariko si nkusha kubera ko intego ndayizi icyangombwa ndakizi ikigamijwe ndakibona ntabwo nkusha sintera waraza si ndi mu bintu ntasoba yari abisobanukiwe neza intego nyamukuru yari ayizi uko ni ko kudahusha kumenya intego nyamukuru y'ibyo uhagazemo kumenya intego nyamukuru y'ibyo urimo ubwo niko kudahusha Imana itugirire neza bitandukanye rero n'abari mu bintu bajijinganya bashidikanya rimwe babivuyemo ubundi babigarutsemo ubundi babirangije uwo nguwo ni ukuvuga ngo arahusha ntabwo azi neza ikigamijwe ariko bene data ni igihe cyo kugira ngo tumenye iki cyo gukora tumenye ikigamijwe tube mu bintu tubizi neza tuzi aho tujya tuzi aho twerekeza tuzi ko tuzambika ikamba ritangirika tudahusha intego ni iyihe ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo iyo niyo ntego kuko niko kudahusha kubera ko mu gihe cya none abantu bari kwamamaza ibindi abo bayiguhusha Imana idusobanurire Pawulo ati ndasa nk'utarayipfuza ariko si impusha intego yari yo kwamamaza Kristo ntabwo yahushaga bene data muri kwamamaza ibiki muri iyi minsi ya none murebe ko mutahushije Imana itugirire neza Imana idusobanurire twe guhusha twamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo tubwire abantu kwihana kuva mu byaha bakire Yesu babane amahoro Imana idusobanurire kudahusha abantu benshi barahusha bari guhusha intego bari guhusha ariko intego ni ukwamamaza Yesu Kristo Yesu wabambwe ni we nzira n'ukuri n'ubugingo ntawujya kwa data atamujyanye Imana idusobanurire uko niko kudahusha kwamamaza Yesu uko ari n'imbaraga ze n'ubushobozi bwe icyo yakoze ku musaraba kirafatika maraso yamennye ngo abantu babone ubugingo ngo ariko bamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana Imana itugirire neza uko niko kudahusha kuvuga Yesu uwo ari we kumuvuga uko ari utabivanga n'ibindi utongeramo ibindi
oya Yesu ntabwo bamwongeraho ibindi arihagije mena niwe nzira arihagije mwivangaho ibindi mwikongeraho ibindi Pawulo ntabwo yahushaga mwihusha ubutumwa bwiza mwihusha mwihusha ubutumwa bwiza bwa Yesu mwikongeraho ibindi oya Yesu arihagije arihagije niwe waremye byose byose byaremwe nawe niwe waturemye kuba urukundo rwe rwinshi yemera gusiga ubwiza bwe yemera gusiga icyubahiro cye afite mu ijuru aramanuka yihindura umuntu ngo aducungure iyo niyo misiyo yari afite ahinduka umuntu kandi ari imana aremera aca bugufi apfurufurumi ngo tubone ubugingo apfa mu mwanya wacu ngo dukire imibabaro intimbaze nimba zacu nizo yishyizeho imicumuro byacu arabipfira kugira ngo uzamwemera wese ahabwe ubugingo buhoraho uko niko kudahusha iyo niyo ntego y'ubutumwa bwiza ni ukuvuga Yesu kwari ni ukuvuga Yesu kwari imbaraga ze ubushobozi bwe icyo yakoze yahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi kandi amavi yose azapfukama azatura kwa umwami uko byamera kose amavi yose azapfukama byaraga byose bizamunamira kuko ni umwami Yesu ni umwami uri wowe utuma mwiza kuvuga Yesu kwari kuvuga ko ari Imana ko ari umwami kandi ko ashoboye Yesu arashoboye Yesu arashoboye uko yarari niko azahora Yesu arashoboye Pawulo yari yarabisobanukiwe Pawulo yari yarabisobanukiwe ngo atige simpusha ntabwo mpusha kuko ndabizi naramubonye Yesu yaranyiyeretse yambwiye ubushake bwe simpusha simpusha aho njye ndahazi ndirukanga ariko mu by'ukuri nzahonja hari abantu bimpanga ariko bataza aho bajya tabara bene data ni ijambo ry'Imana Imana iduhaye kuri uyu munsi ku murongo wa 27 ngo aho mbabaza umubiri wanjye nkukoze uburetwa ngo ahabwo maze kubwiriza abandi nanjye ubwanjye ntaboneka ko ntemewe yari umukozi w'Imana mwiza cyane aho ati nubwo mbwiriza abandi nkababwira ubutumwa bwiza ariko birasaba ko mbikitegererezo birasaba ko nirinda kugira ngo ntavuga njye ibyo ntakora nkabwira abantu kwirinda njye ibyo ntakwirinda Pawulo yari mu murongo mwiza cyane ntabwiriza abandi kandi njye nsa nkaho ntibwirije byaba bimaze iki kubwiriza abandi kuyoboka inzira nziza no kujya neza njyewe ngenda nabi byaba bimaze iki Pawulo ntabwo yahushaga ndemera nkababara ndemera nkababaza umubiri wanjye ndemera nkanasonza kugira ngo ntatukishe ubutumwa bwiza kugira ngo ntashyire igisitari imbere ya bene data kugira ngo ntagire uwo ndemerera ndemera njyewe nkababara njyewe akaba ari njyewe uremererwa nkabyihererana kugira ngo ntashyire impamvu ku butumwa bwiza yaba twabimenyaga abagaburi by'Imana abakozi b'Imana iyo waba twahamenyaga ukemera ukababara ukemera ukihangana ukabyemera kugira ngo ugashyira igitutsi ku murimo w'Imana ahantu harakomeye cyane Pawulo ni uko yari ameze agasonza akihangana kandi akabona ko abo arimo kubwiriza bari kubimena banabaherwe n'iki byose ariko akihangana kugira ngo atagaragara nk'uwo uri kubasabiriza akaba ashyize umugayo ku murimo w'Imana akemera akihangana ntabwo yahushaga yari azi icyo akora aho yajyaga yari ahazi Imana idufashe bene data kandi Imana idusobanurire kwihagararamo neza no kwihangana no kubana n'abantu bose amahoro urumva ngo yagendanaga na buri wese kugira ngo amwerehezeho
negure ntabaseke ntabakobe ntabitabazwa ntabite ko bayobye ntabigira icyo akabanza kabumva yarangiza kwakira mu murongo imana irubwenge kandi imana idusobanurire imana ibahumisha bene data ndashoje ariko ijambo ry'imana irasaba ko tumenya aho tujya duhagarara guhamagara neza kandi twemera kwihangana kugira ngo ibyo tuvuga bigaragare ko natwe tubizi kandi tubishyira mu bikorwa reka dusenge imana mana turagushimiye kuko ijambo ryiza utubwiye ni ijambo rikomeye mugaragu wawe pawulo yabihagazemo neza kuko yari azi aho ajya intego yari ayizi ntabwo yahushaga ninyizera ngo wakoze imana mu gihe nk'iki ubarinde guhusha intego y'ubutumwa bwiza ubarinde kuvangirwa mwami yesu ugire icyo ukora mu gihe nk'iki kugira ngo izina ryawe rishobore gushyirwa hejuru urakoze rero reka iri jambo riherekeje imirimo n'ibitangaza rizafashe benshi kandi rizajya rikora n'uburikiza kandi icyubahiro gikomeze kuri cyawe byose tubisabye mu izina rya yesu amen.